ibihe byiza kuri wowe wakoze subscribe click asuko media tv uno muhungu abanyarwanda je sikuzo mipanga icyogere mu nkuba umwami w'abagore banyarwanda banyarwanda kazi maginga yangangira ngo muramubona singombwa wenda ko nirirwa mubwira ngo ntabibwire kuko nta utazi karabo k'Imana utamuzikire kutemera Imana ya nuko yuvuga n'ukuri yes karabo k'Imana rero kenshi na kenshi iyo mubona namuzanye kuri kabyindi nuko mba mwifashisha nk'umwana liste nemera yewe iyo nemera umuntu ntago njye njya kure wenda ngo mvuge ngo oya ndakuzana imbere y'abanyarwanda nkana bivuga abanyarwanda bose babibona so karabo numwe mu bantu bakunze kugenda bakurikirana inkuru z'uwitwa Niyongabo Eric ariko akajya mbwira ati Jessica zo mpango uyu mwana kari mararengera uyu mwana ndashaka ko tuzicara rimwe tukamugira inama za gikuru akava mu byarimo akaza tukiyubakira u Rwanda rwacu dore ko amaze kugera aho ata andukira mu buryo bukomeye cyane. Komera cyane bwana Karabo k'Imana. Komera cyane Jessica. Yego yego. Ndakwishimiye kongera kucyana nawe. Bizi kwifashisha kugira ngo uje kubahereza analyse. Eh cyane kabisa. Kubera ko yewe umwe mu bantu bagira ukuri kwinshi. Yego. Nabantu benshi ubona bankritikaho. Nabantu birengagiza ukuri na ni muri make navuga ko ari nyanga byiza. Yego. So rero abantu benshi bajyaga bakunda kumva mvuga ku gihugu mvuga ibyiza bya leta mvuga ibyiza bya president nyakuba president Kagame. Ariko wenda ntibamenye Karabo ni muntu ki Rwanda rukunda bingana iki ubu rero nareruye nareruye ubu nareruye naraje kugira ngo noneho mumenye uwundi we ubu nange naje mu murongo wo kunganira Rwanda yego Karabo arakabwa bita Niyongabo Eric maginga yangaya karimo karabunda bunda mu gihugu cya Poland cyangwa se Polonye akakabwa kakaba gafite ababyeyi hano mu gihugu cy'u Rwanda rwose bamaze kwitandukanya nibyo kavuga ndetse na mukuru wako bavukana nawe bita Patrick yaravuze ati rwose nk'uko abyaramwe twebwe ntago duhikiye nyana yimbwa ibintu yirirwe ivuga ku mbuga nkoranyambaga ndagira ngo none nkubaze wowe ku giti cyawe nka Karabo ukimara kubona no musore ngo ni Niyongabo Eric avuga ibitabapfu kuri wowe wabyakiriye ute urakoze cyane reka twinjire mu mwandiko kandi mbwira abantu baze gusharinga iki kiganiro nimba mukunda urwanda mugiye musharinga iki kiganiro kuko nimba tujye kuvuga ibintu nk'ibi ngibi bituma urwanda rukomeza kugira amahumbezi ibi bintu nyine ntago byagakwiye kuba byumvwa nawe wenyine sharinga so uyu muntu rero witwa Eric Niyongabo Eric hari kiganiro yigeze gukora ndabyibuka Arabie niyo yari yamutunze mikoro arimo arashimira nyakuba perezida wa Repubulika Paul Kagame ako kanuze kumfasha muze kugacishamo yego yarimo aramushimira asoje amashuri mu yandi magambo igihugu cyaramufashije ariga nk'abandi bana aratsinda aranagraduatinga rero icyo gya graduatinga televiziyo y'u Rwanda yari yaje Eric aravuga ati giye wenda shimira perezida Paul Kagame ati batwakiriye muri hoteli nziza cyo giye bari bagiye hariya muri convention aravuga ati ni inyubako nifuzaga kujyamo none nayigiyemo mu yandi magambo na ubwe yaranyotewe no kujya muri convention yagiyemo iyo convention rero yaje nayo kuyigarukaho avuga ko nta kintu imaze yaje kwigarukaho mu bigano yarimo arakora akakanya birimo birasebya aho se si wa mwana w'ingayi umara kurira ku isahani akayinyaho cyangwa akayimena oya reka mbanze first of all nshimire ababyeyi be cyangwa se n'umuryango we wabashe kwitandukanya n'uriya mwana uriya mwana rero ngikundo namubonye baramutamitse yego baramutamitse bamuhaye ibipfurumba by'amafaranga nibyo arimo ararya ari amafaranga ryo kuyarya ni nko kurya umuriro uraje uyarye uyu munsi urayarya ugende mu kamodoka keza ariko ndagira ngo nkwibutse yuko Rwanda mu rwego rwa Afrika nimba ntibeshye mperuka ruri ku mwanya wa kane mu bintu bya mu bigendanye n'ubutasi urayarya uyu munsi ejo yaryeje muri ntago zayarya rero wa mwana we ushatse wakumva imburo z'ababyeyi bawe ukagaruka mu gihugu ugafatanya n'abandi kubaka Rwanda ibyo bintu giye mu racyari umujene racyari mutoya uracyari mutoya ibyo bintu wishoyemo ntago uzabishobora n'abagenzi bawe bagerageje kubyishoramo benshi bamwe bapfuye biyahuye Eh, cece kaburiya mbafite amakuru. Ariko ziko buriya hari ibintu buriya nanga kuvuga, ariko nzira nyiho n'abayobozi babizi ko mbizi. Yego ndabizi. Urikumva? Kuko ngiye buharantu naho zemba, hari umuntu mu myaka ashize byavuzwe ko yagenze ukuntu, ariko amakuru ye nari nyafite kuko ngiye
uwo muntu yazaga no kutureba ahantu twabaga uri kurabyumva oya ntago nshaka kumugarukaho sinshaka kumugarukaho ubwo nyine nibyo ngibyo abandi batiyahuye bagiye bahura n'ibindi bibazo bigiye bitandukanye fata nk'urugero rwitwa Cyuma Hassani nawe wagiye akora ibiganiro nkabiriya nubundi wo ngo niyo ngabo Eric akora birimo kubiba inzangano amacako biri ndetse no kugumura abaturage ahari magingo ya ntuhazi ndahazi reka mubwire undi muntu navuganye nawe wenda nimero ya Eric niyo ngabo nyibonye je namugira inama yabyumva akabyumva atabyumva tukamureka nyine nigeze guhamagara uwo bita Karasire Maburi giye kuri telefone yanjye yego nabanje kumuhamagara kuri WhatsApp tuvugana video call kugira ngo abone ko ari ngiye uri muramuhamagara ndamubwira nini karabati ndakuzi nti rero rwose Karasire Maburi wajya gukora ibiganiro by'imiziki nkumva ni sawa wakwigira muri hip hop nkumva ni sawa ariko muri iyi minsi wagiye mu bintu bibi kandi urabizi ko umukuru w'igihugu yavuze ngo hari umurongo ntarengwa iyo urenze ntumenye iki kwashije sibyo yego ndagira ngo mbwire abantu rwose mugerageze mubaye president uyoboye igihugu ni umuntu ufite ubumuntu ariko muzirikane ko ntihagari bishop ntagara apotre nuko uyu munsi wenda yabaye atambaye imyenda gisirikare niki ariko ni umuntu waciye mu ishyamba yararashe ni umuntu nyine numuntu ushobora gutesha umutwe zira zirambunda babafite bari abahungu be ntagari ibikenyeri fite nje ni ibintu bicira umuriro birangiza umuntu kandi arabyemerewe kuba umuntu uvogera igihugu yamukura muzi eh rero icyo ndimo ndabwira ababana bishukwa no tudufaranga barimo barahabwa nabantu bantu banga igihugu rwose rwose mwitandukanye nabantu noneho hari umuntu twaganire nawe karabo aranambwira ati rwose uyu muhungu niyo ngaberike ejo bunda hangaha baherutse rwose no kugura ikibanzi wabo nimba ari ngo zamageragere ruguri yo ngiyo ariko urumva noneho umuntu uri muri investinga mu gihugu ariko noneho akongera urumva akongera akacyangisha abantu cyagihugu akongera gaharabi ku muyobozi wacyo akamwangisha nabandi Eric niyo ngabo reka wenda mvuga aka kantu nimba taratamitswe oya gutamikwa byo yaratamitswe kuko yivugiye we kugitike ngo ejo bundi gaherutse mu Faransa guhura na Nahimana ndetse nabandi noneho hari igihe nigeze gukora ikiganiro karabo maze gukora ikiganiro ndamutwika mu buryo bukomeye cyane ashaka guhita ava ku rubuga rwa YouTube ariko arajijisha ajya hehe ajya kuri Twitter kongera gutwikira kuri Twitter uri kumva so ni ukuvuga ngo ibintu kenshi na kenshi yavugaga byabaga ari ibinyoma akabona ko abantu babivumbuye buri hari abantu batazi kuvuga niyavuga ngo tubone nyine ko ari ibinyoma noneho ahita yimukira kuri Twitter aho bazajya bamuhereza iki ibintu byanditse agaterekayo nibo bamubwiye bya bigarasha n'ibyo byamubwiye biti Eric wowe genda ufungure Twitter none tujye tuguhereza ibintu byanditse ugende gusugira gute urugo twubijugunye yo gute oya ngiyewe reka nkubwize ukuri Eric niyo ngabo nange nkimara kubona bira bintu arimo arakora nkanashingira ku kiganiro yigeze gukora cyisoza amashuri ashimira president wa Republika n'inzego za leta yaratamitswe ikindi nange reka mbabwize ukuri kwerure tube honest yego nta nubwo ari Eric niyo ngabo uri watamitswe wenyine naba ngenze umustari batamitse hano ujyuzana hano bigeze gutamika amafaranga arayafata yose ari afowadinga rongera yasubiza ibigarasha uririmba hip hop sinshatse kumuvuga bari amuhaye bamwa miliyoni 40 arayareba aravuga ati oya ati kuba nge ndirimba indirimbo ni message nitangira ntaho bihuriye no kuba narwanya igihugu ati ngiye nkunda igihugu ubwo wenda sinshaka kumugarukaho icyo mushimira uwo mustari we nuko yitandukanyije nibyo bintu rero uyu niyo ngabo we yafashwe na ndagwa gakoco ikindi ngiyo ndebye ibintu arimo arakora nsanga birimo nubwenge buke birimo ubwenge buke kuko nimba hari ibigano bwa mbere yagiye akora bikirino akavuga kongera kivugura bikirino kuri YouTube ahubwo ya Eric niyo ngabo kiratiga ahubwo umfashe tu downloading hakiri kare atazabihakana ngo ntago yigeze ashimira president Paul Kagame kirahari kirahari ese ashimira kirya gihe byari kugahato nicyo kintu ubwo umuntu yakugiye kwibaza rwose wabonaga ni n'uburyo yabivugagamo yarashize amanga yambaye uniforme muzangano nk'iza abandi rwose ameze neza kandi ari ibintu nyine urumva no kujyana njya kubica kuri YouTube channel ye kugitike n'ukubera ko nubundi ari ibintu byari byiza gute byari bimuri ku mutima urakoze cyane mu yandi magambo rero Eric niyo ngabo baramutamitse udufaranga nitumushuke udufaranga nitumushuke umwana we umve wakwikora we nange reka nkurugero ngiye ubwanjye umuntu aramamagaye sinshuri imwe cyangwa ebyiri umuntu aramamagaye ngiye kubivuga ariko abantu baze kunyumva neza ntago wenda byari mu mwanya wabyo twavuga kuri Eric Niyongabo umuntu yigeze kumamagara ambwira ati karabo yewe ntuye muri iki gihugu kiniki ashaka kuzaza kukureba mu Rwanda tukaganira araza
duhurira ahantu navuze na ndi kumwe n'umuhanzi witwa Safari Zaki. Noneho ngiye wanjyana ku ruhandi. Ahambwa ati karabo buriya njya mbona uvuga ari kijyana. Ati ngiye ndashaka kukubwira makuru y'imvaho, amakuru ya nyayo, ngiye mfitiye proof. Atuzi kuriya muyobozi uyu muyobozi ubayobora atari we. Nikagira inkuru mbwira rero aturiya ati uriya ni ibintu ba nubundi muntu bazanye baramuhindura ati burya ntagari we ati rero ngi kintu nkuhamagari ati ndabizi kuvuga ari kijyana ati yewe ndashaka kugudu faranga ugende ubwira abantu babwiza ukuri karabo mutazakomeza kugwa mutazagwa mu ruzi mu rwitikizima ati umuntu wanyu yaragiye kera ati ngwino uje kuvuga sha ati ngende uje kwivugira uzikone nabaye nko kubiswe n'inkuba navuga numuginga yampamagaye angurira ibi bivuna muheto bye yari arimo arangurira ibiki byose amafiriti biki amanu dufaranga yari yanzanye n'imyenda ubwo kumbi yashaka kunshora mu muriro mitambaga nono icyo giye nahise njya kuri cano mitankora ikiganiro mitamukatira direct se ndabwira wose simuzi se ahubwo ni Jean Paul Sampo tudabize oya ntagariwe uwo wundi we numumama nahise mwe nahise mfata ibyo bintu ibyo yampaye nahise mfata na ibyo byose yakoze ndambijyana mu kiganiro ndabivuga ndagije mita mwohereza ikiganiro akireba kuvugwa ahita mboroka isumva hantu yaranjyanye ngo karabonga ugende no kuvuga ngo bagende bakora amasansibilisation bagende bifashisha bamwe mu bantu bazwi bagende bavuga bati reka tukubite dufaranga ugiye gute umaze nawe ugende ryo gusansibiliza amakuru ibinyoma cyane gusa ndababwira ko uyu munsi abanyarwanda benshi barahumutse kurya amafaranga nkariya ni nko kurya amafaranga ya satani rwose muyihorere rubyiruko muyihorere bira ni ibintu bashaka kugira ngo babashoremo mupfi mbura gihe kuko uyu munsi nabwenge igihugu n'icyobowe na bishop murayarya uri murabyumva murayarya uyu munsi ejo muzayaruka yeri ngiye inama naba rwose muve muri ibyo bintu abantu bihaye kuvuga ngo leta ngo uyu munsi ngo yongera akora kugira ngo ngushyira pressure ngo ku bantu ngo babe ngo bibigarashe ariko se leta uwo umuntu mutavuga rumwe bamukunda no ikibazo nkunda kwibaza ni iki ngiki ni iyihe leta ku isi itarwanya uyirwanya ni iyihe leta itarwanya opposition itarwanya umuntu uyibangamira rero bikeka ko uyu munsi Perezida Kagame abantu bari buze kumutuka agaceceka bari buze kuhungabanya umutekano w'igihugu agaceceka ntabwo yaceceka rero naba bana ntibatekereze yuko uyu munsi investigation zitatangiye kuri bo ari n'ikindi kintu karabo bajya bashukisha abano bana b'urubyiruko bakababeshya ngo twebwe tuzagufasha kuva mu gihugu wowe tangira utwike cyangwa se nugera hano ugomba guhita utangira gutwika nyine ukabeshya ukawihigendimba ama stories nagenda ngwereza nk'urugero ari uwitwa ngo wandi warhoza ari umunyamakuru ngo byansibeka Majinga yangaya ibintu byansibeka abari marakora biteye ubwoba bro nuko uvuga ngo nawe ni wa muntu bashutse bakamugaba ati tuzagerageza kugushakira visa na cyangwa se ndura mukuvuze muri ubu buryo nibwo uzahita ubona visa mu buryo bwihuse uyu byansibeka na Niyongabo Eric ku giti cyawe ni iyi nama wabagira dukubita tubangura ngi inama nabagira ni bakura amaboko mu mufuka bakore ikindi birurumbira iby'abandi bagezeho babiruhiye ngo bumve ko babigeraho mu munota umwe birani bya bindi byo gushaka gukira imbura gihe ntago ibi wabitandukanya na babantu bishora mu kuryama n'abahuje ibitsina bashaka amafaranga uri kubyumva rero rubyiruko cyane cyane wowe Niyongabo Eric hinduka n'uwo byansibeka muhinduke mugaruke mukore igihugu kandi mutabaye muhindutse ubwo leta nyine ni hasi hejuru ubwo aho umva mbabwire aho muyikwepera wenda mukarya nta kibazo muraramuka ariko niba bafata wisanga ikigari ariko bazagiye bakabaza wa wundi harya wa wundi sha wajya kuvuga ngo ni mpfubye ngo yababirige bamwita ndesha harya nindera hari cyakindi bitango rusesa bagina yabeshya abantu ngo ni mpfubye yababirige abaragenda bakora checking baravuga ati ko nta mubirige uvuke muramara baragenda baravuga ati se hari umufurama w'imurama urabizi mu bibirya bamwe bafurama n'ibiki byose kandi ubwo yavuze ngo ni mpfu by'ababirigi akaba ni n'iki akaba ni umufurama ariko jeski baragenda bavuga ati nta mufurama uvuka imurama twe tuzi kasuko reka mubwire ikintu utazi buriya uziko buriya ibintu byinshi byagiye biba by'utuntu two gushagunga abanyamutekano w'u Rwanda njye namakuru mba nifitiye gutya ari document metallic ibyinshi rusese abagenda baga biri inyuma njye ndabizi mfite proof nuko wenda mba nashaka rimwe na rimwe abantu mba nashaka kugira ngo ba bumve ko nagiye muri ibyo bintu cyane bitewe yuko wenda ndi umuhanzi ariko amakuru mbanya afite rero rwose mwirinde ese ubundi rusese bagira sinumvisha harya ngasigaye yobora FDL nakakubitwe ni nkuba yoka
harya ne nge narabyumvise urumva umva karabo no kubenda turi mu kiganiro kimwe kandi ukabura umu pastor izo twatuntu ko bakurije kudusodekamo we ne tuvuga ku bantu banga igihugu twatuntu nge numva kwiye kuturambura nge na oya nuko ndi kumwe nawo mu pastor acha uraka aragacha gashino kanye oka kubga no muru ari kumva nyine nawe umuntu ejo bundi yaraje baramubabarira bati ngagende ariko ibyo bintu bivemo arongegeza hiryirangagiye kugongwa yagaswere nyine oya uko tuntu genda ushyiramo ari abantu nagiye mbona ariko ndagira mu banze niyame nabantu bari hano ba social media influencer bifata umuntu akavuga ngo kasuku ngo tuntu ngagenda ashyiramo ahantu adushyiriramo urahumva cyangwa ntuhumva suko ahantu agenda tusodekera mutuntu urahumva bahumva topic yatebwe ariko umva kumbwiza ukuri karabo kandi ibi bintu ndabikubwiye unabimenye ubimenyere sibyo nta gihe nzingera mbona umuntu bita nka ingabire vigitwari nyaguca gashino kanyina ari hari ari maratu ku mukuru w'igihugu arimo aravuga amahomvu n'ibiki byose ngo nzaze ngo mubwire ngo gutya na gutya kandi nabo birirwa batu ku mukuru w'igihugu mukankiko nzaza mu gasundi kanyina nanandirwa nogere muri shagashino kanyina ariko yazimye mukankiko y'umwihorere yarazi byo kubwira arabo bita ngo arabo bita ngo ba Jean Paul turayishimiye nuko uzanka mu gashino kanyina direct Uzino no burenka muhaye nawe aragenda kongera kitekerezaho akareba ukuntu ari umuntu umusaza usazi ubusa imbura gihe noneho bakongera bakanamwongeza n'agashino ari kongere kandi ka rwose nsaba iki kintu leta yacu nitubabarire abantu barwanya igihugu utuntu abantu badushyiremo yego we ni rwose ako kantu ni kureho ariko se karabo wowe ibyo gibyo ni ibintu wiri gusaba nibyo gi mu gihe uwumva ufite ikintu kinini cyane gikomeye cyo ako kara umva umuntu wongera kumva ko ngo bagaruka bakarangiza genocide ngo bateshejwe sha uwo muntu wowe ni umuntu wo kurebere sha ukamubarira sha karabo we cyangwa uyahewe chaka chaka oya uwo muntu umuntu wifuza ko genocide igaruka aragakubwa no none se nkuwo rusesa bagina waruvuze mu kanya suvuze ko ngo niwe ngo umuyobozi wa FDL magingaya ngaya none FDL yasize koze cyanga Suko yateshejwe nawe ntago ari kumara batutsi bose urakoze cyane ngiye reka kubwira wenda dusoza mvuga aka kantu abantu bitwa ngo ba opposition ngewe 99% bose narababonye nta bwenge bagira uzi impamvu nta opposition uyikorera kuri internet icyo ni cyambere icyakabiri opposition ibifite aho yicaye ifite nibirango ibirango byanyu nibi ibirango bya mukanyiko nibi ibirango bya rusesa bagina biri ibirango bya Eric uriya ngo niyongabo biri hehe ibi ikintu kitwemeza ko muri opposition ni iki ahubwo mwebwe tubafata nka za mayibobo suko se niyo nicyo kintu nge nabwira uwitwa Eric Niyongabo tunasoza Eric Niyongabo rwose cirabirarura ibi bintu urimo cirabirarura amakuru naramaze kuyakurura neza yuko abiwanye umuryango wawe wose rwose bamaze kwikuraho ubuyabo bitandukanyije nawe ihangane rero umenye kuri nyakamwe muri ibyo bintu urimo ugende gake Wena ni byazabasha ntabyazabasha nabivemo uracara umwana muto uva muri ibyo bintu vamo rwose genda ushaka umugore nta numugore buryagira shaka umugore sha mutazaje muhora muhambanwa makara cyuko se wangegera urapfa nta mwana ufite wagicucuwe suza wowe sawa mukore subscribe cyangwa mururire